nongere mbasuhuze mwiriwe neza ni chef Manera nkuko bisanzwe ndagira ngo mbashimire mwese inshuti zanjye mwe mwakoze subscribe kuri channel ya chef Manera n'abatarabikora uyu munsi ndabinginze ndabateguje muze turebere hamwe uko dukora snacks nziza ziryoshye z'ibirayi na noodles reka dutangire mbereka ibirungo tugiye kwifashisha kugira ngo tuze kubona izi snacks nziza zacu angire mbereka ibirungo tugiye kwifashisha kuri iyi snacks hano dufite noodles zacu tukagira ibirayi bitogosheje mu mazi arimo umunyu tukagira hano seleri zacu tukagira udutunguru dutoya twa puwaro tumwe bita spring onion tukagira igitunguru gitukura tukagira hano tungurusumu na puwaro tukagira hano amata amavuta n'ifarini nibyo birungo tugiye kwifashisha kugira ngo tuze kubona potato noodles finger snacks ntangiye mashinga ibirayi byacu nifashishije rape nuko nguko wifashisha rape ukamashinga ibirayi byawe neza birihuta iri kubimashinga ukoresheje rafi birihuta cyane andari kimwe no kubinomba nabona ko birangije vuba vuba Ebya tujyarangiye. Kadutunganye seleri zo gushyira muri bya birayi byacu. Ngiye kuvanga vangamo ibirungo byose. Gerageza gusikatamo dutoya dushoboka fine slice cyacu kubera ko ari kinini kandi twashyizemo puwaro ndakoresha igice kimwe cyonyine kino kinini dutangire nacyo kudutunganye finely chopped uko turi bugishyire muri rwa ruvange rundi this is how we make potato noodles finger ziravuna zikenera uturongo twinshi kugira ngo zihumure ziryohe cyane finely chopped onion
This is green pepper. We are going to chop it, finely chopped also. Tungurusumu, also finely chopped. Iyo ukoresheje iziri fresh nibyo byiza kurusha uko wakoresha ziriya ziri powder. Ntabwo zahumura kurusha iziri fresh. Iziri fresh nizo nziza, aba arizo uzajya ukoresha. Ngiye gushyiramo ifarini kugira ngo ize gufatisha rwa ruvange rwacu. Ndashyiramo ibiyiko bibiri kubera ko ibirayi nabyo byari bikeye. Arangije, noneho ngiye gushyiramo amata. Amata nyashyiramo ngendeye uko uruvange rwacu rumeze. Urabona ko bifashe cyane. Gushyiramo amata bise ntibyoroha. Noneho mbivange neza nitonze. Birahumura we. Nitubikora ubitegure, ubundi uzane dusangire. Ere bipe gusa biraryoshye, birahumura kubi kubera ko uruvange rwacu rugifashe cyane. Nongeremo amata hano byoroshye. Biraryoshye, birahumura. Nari gutuye rwose. Byonyine kubireba biteye apeti. Ni noodles kugira ngo zize kubasha gukotinga ruriya ruvange rwacu, turazihonda zivemo dutoya cyane. Utu turongo ni utwo nakuye muri noodles. Ngiye kutwifashisha nkora icyo nakwita silali. Sila niyo gukotinga nifashishije na za noodles zacu n'ikirungo cyazo. Haba harimo agasenda n'akamagi kazo karyoshya noodles. Kano k'umutuku ni agasenda gatuma bihumura bikanaryoha. Izi snacks zacu ushatse wakongeramo urusenda ubaye urukunda, warwongeramo kugira ngo zirusheho kuryoha cyane. Ariko utarukunda wabikora gutya kuko na runo ni urusenda. Hari igihe rwaba rwinshi uziriye ntizimuryohere, ariko ukoresheje runo ruba ruhagije. Dukomeze ngeremo ifarini mo hano yo kuza gukoresha coating. Nkuko nabikubwiye ushatse wakoresha amazi, ariko ufite amata niyo meza.
buryo bwiza kurusha. Urabanza ukavanga kugira ngo bize kurushaho kuryoha. Aha ngaha iyo umaze kubivanga gutya cya kirungo cyagezemo, urasizoninga ugashyiramo umunyu, hano ndawufite, ukawushyiramo ukongera ukavanga. Kubera ko mu birayi hari harimo ubona bitogosanyije, ntabwo waba uhagije. Niyo mpamvu muri aka ko gukotinga nongeramo umunyu. Noneho ubu ngiye kongeramo aya mata kugira ngo bikoroge bimere nk'aho ari igikoma nkoze, bize kubasha kumfasha kubona uruvange rwo gukotinga ibirayi byacu. Noneho ubu ngubu aho bigeze ngiye kubiha forme ya finger y'urutoki, ni potato noodles finger. Reka turebe uko bigenda noneho. Uku nguku warangiza ugakoza muri rwa ruvange twakoze twifashisha amata n'ifarini n'ikirungo cya noodles. Wamara kugakuramo gutya ugashyira muri za noodles zawe, ugakomeza gutyo utwo gutyo. Uku nguku ziba zimeze. Potato noodles finger. Kanisubiremo wongere urebe uko bimeze. Ifashisha agafarini ukore noodles finger uri kubiha forme yawe. Kize mu ifarini, kize muri rwa ruvange nakoze, bikuremo kira muri za noodles. Niko ubikotinga. Zirangiye, noneho ubu ngubu ngiye kuzijyana muri freezer nzishyiremo iminota 15 nzikuremo itasiteka. Kadukomeze. Amavuta yacu yamaze gushya, katusiteka za potato noodles fingers zacu. Noneho tuze kuzirya ziryoshye. Zahiye rero ako zirasa neza we. Ziranaryoshye, zirebeye mu maso uhita ubona ko ziryoshye rwose. Ako ndabasabye umuntu uzabikora azampe comment kabisa, azampe comment ambwire ati nasanze bimeze gutya.
Kunuzi humura se. Iyo upresentinga snacks zawe, potato noodles fingers, ugerageza buryo ki uzigaragaza neza ukaziganishingisha amabara makeya atarimo akajagari. Nkanjye urabona ko nakoresheje umutuku, icyatsi n'umweru. Ubundi iyo kuri ganishi urengeje amabara atatu biba byabaye byinshi cyane. Ako gutyo urabona ko bisa neza, njyewe nibyo naguhitiyemo. Ubwo ubutaha tuzareba izindi zitandukanye uko zizaba zimeze. Murakoze cyane, mwakoze kureba video yanjye. Ntiwibagirwe gukora subscribe, comment, like and share. Muzaba mumfashije cyane. Murakoze. Ntawe utaha.